Ni umurambo w'umusore basanze umanitse mu giti mu kagari ka Nkondro umurenge wa Rwinkwavu ho mu karere ka Kayonza. Gusa kugeza ubu imyirondoro y'uyu musore ikaba itaramenyekana nk'uko umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rwinkwavu Murekezi Claude yabitangarije umunyamakuru wa BTN TV. Kugeza ubu ntago arabona bene wo umubiri ntabona bene wo uri muri moroge ya y'ibitaro bya Rwinkwavu tugishakisha amakuru. Ubwo n'inzego z'iperereza zirimo zirakurikirana ku bijyanye n'urupfu rwe, ariko umusore wirabura wari wambaye umupira w'umuhondo n'ipantaro ya siporo na sipuresi zirabura, ubwo rero n'itangazamakuru mwadufasha kuba mwatanga ayo makuru waba arabuze umusore uri mu kigero cy'iyo myaka wari wambaye utyo udaheruka kugera iwabo ko baza ku bitaro bya Rwinkwavu kureba niba ari umuntu wabo. Ni ahantu nyabagendwa ariko hitaruye ingo z'abantu, ni ku muhanda hafi ya stade ya Rwinkwavu. So ni ahantu hateye ibiti ku muhanda, kuba hadatuye abantu rero hari nyabagendwa, yitaruyeho umuhanda metero nkeya kubera ko yabikoze masaha y'ijoro. Ubwo rero yashoboye kugera ku ntego ye, abamubonye yarangije kwiyahura kandi yabikoze mu masaha ya kare hagati ya saa tatu na saa yine z'ijoro. Ikigaragara nuko yiyahuye, ibimenyetso byose biragaragaza ko yiyahuye, ariko n'inzego zibishinzwe zirakurikirana kureba icyaba cyarabiteye n'ibindi bimenyetso bijyana nabyo. Ariko uko ntago bikunda kugaragara, ndumva ariko usibye uyu nguyu wahuye n'icyo kibazo taramenya imyirondoro ye. Nyuma y'uko ubuyobozi bushatse imyirondoro y'uyu musore ariko ntiboneke, umurambo ukaba wahise ujyanwa mu bitaro bya Rwinkwavu ngo hasuzumwe icyamwishe. Ni mu gihe iperereza rikomeje gukorwa ku rupfu rw'uyu musore bataramenya aho yaturutse. Frigence Mubashankwaya, BTN TV, mu kagari ka Nkondro mu murenge wa Rwinkwavu ho mu karere ka Kayonza. Nubwo bitoroheye umunyamakuru gufata amashusho y'utudutsiko dukina umukino w'urusimbi witwa kazungu, kubera ko utudutsiko twashoboraga kumugirira nabi, abaturage nabo baravuga ko utudutsiko tw'insoresore zikina umukino w'urusimbi uzwi ku izina rya kazungu ari ikibazo kibangamiye abaturage cyane, baba bakorera muri iyi santire y'ubucuruzi ya Byangabo ndetse n'abaza kuhahahira, kuko ngo utudutsiko twambura abantu tugateza n'umutekano muke. Ibintu by'akazungu hano mu Byangabo byo kwambura abagore bacu bakabambura imyenda, bakabambura n'amafaranga baba baje wenanga hano mu soko, akazungu kagacangwa kandi ari ku mugaragaro ntibikogwe ngo leta ibajane. Ibyo bintu ntabwo turi kubyumva. Ako kazungu gakinwa n'abantu muzababona hari hafi imbere y'isoko rishasha. Umugore yahagera agashyiraho igihumbi bakakimwambura, yagira nka naratomboye yajya gutombora ukavuga ngo baramukubita. Kazungu ugasanga umugabo agurishije itungo agiye gukiniki akazungu, ugasanga wenda nk'ibihumbi 500 akozemo nk'imikono zigeze muri 5 ugasanga garagiye. Urubari nani kazungu bikorwa n'abandi ako kazungu bakimuna abandi abashumeri ba muno bakakugaragaza mbese nkawe bakakureka amafaranga kabuti nutombora urajya amafaranga wenda nka 300. Kubera iyo mpamvu rero aba baturage barasaba ko utudutse ko twahagurukirwa tukaba twacika burundu muri santire ya Byangabo, kuko ngo tubangamiye abaturage. Ibintu by'akazungu mu bicano mu Byangabo bizaga ku munsi w'isoko ku minsi runaka mu bice akazungu mu gace. Bibabangamiye gute rero mu bice? Kuri iki kibazo umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Busogonda yambaje Karima Auguste aravuga ko iki kibazo cy'udutsiko tw'insoresore zikina umukino w'urusimbi uzwi ku izina ry'akazungu bakizi, gusa ngo ubuyobozi bugerageza guhangana n'utwo dutsiko dore ko ngo uwo mukino utemewe. Icyo ngicyo birumvikana, iyo ni imikino itemewe ngira ngo si n'ubwa mbere dusanzwe tubafata, barafatwa bakigishwa bananiranye bakajyanwa mu bigo bibafasha kubigisha ngo turaza gufatanya nabo turebe ikibazo gihari hasigaye tugikemure turara.
numva turashiramo ingufu muri icyo kijyanye n'umutekano. Kubera uburyo tudutse ko kinsoresore dukina umukino w'urusimbi uzwi ku izina ry'akazungu tubangamye abaturage, birasaba ko hashyirwa imbaraga mu guhangana natwe kuko ngo tugenda twiyoberanya ari nako duhinduraho dukorera. Gasto Nirembere, BTN TV. Bamwe mu banyamakuru b'imyidagaduro mu Rwanda bavuga ko sosiyete ya RG Concert itegura ibitaramo bya Kigali Jazz Junction ari imwe muri sosiyete iteza imbere umuziki nyarwanda, yagendeye ku buryo iyi sosiyete ihuza abahanzi bo mu Rwanda ndetse n'abo hanze. Gusa bakomeza basaba abashoramari gutera ingabo mu bitugu iyi sosiyete ya RG ndetse n'abahanzi bo mu Rwanda bakigira ku bahanzi baba bahuriye ku rubyiniriro muri iki gitaramo Kigali Jazz Junction. Ibi babigarutseho ubwo iyi sosiyete ya RG yatangizaga ku nshuro yayo ya mbere urugendo rwo gushimira itangazamakuru ndetse n'abanyamakuru muri rusange. Urakoze kigamije ya mbere cyo gushimira umushoramari Remy nyiri RG Concert. Wanda kubona umuntu afata amafaranga akashora mu gitaramo nk'iki ngiki kikaba buri kwezi, nawe ubwawe utekereza kuri bije azanye abahanzi bo mahanga abiri cyangwa se batatu, ashyizeho umuhanzi w'Ikigali umwe cyangwa se babiri. So bivuze ngo rero hari amafaranga abo bantu bisigira abo bahanzi, si n'abahanzi gusa, sound abafite writing sare iberamo, abantu bose bose ni uruhererekane dufata kuri aya mafaranga y'umushoramari. Ahubwo njyewe nanakangurira nawe nafite amafaranga mushore mu muziki, umuhanzi uyu munsi ukora indirimbo kwiwe akagira views nka miliyoni imwe ntabwo bihagije. Ibyo ntabwo ibyo dukeneye ko umuhanzi wagize amahirwe kujya kuri KGG ini man nugira amahirwe kujya hano hantu bwira Remy umubwire uti bro ako njabona nje ibyo nje mvuga ngo wa mama ariwe kujya gusangira n'uyu muntu njamo nabikora nuba nibyo nabwo ku muhajarwa ni winanirwa gusaba kora bo ku muntu baguhaye na kazi kawe. Remy ntago azaguhaye mahirwe kujya gusabira kuko yakuzaniye umuntu agutekera ku meza muranasangiye ni winanirwa kazi yako. Respect Remy. Icyo nabwira abanyarwanda nagiye mu bintu byinshi bazaze turye shop ari nesano niwe nzaba ngiye kureba njyewe niwe kugeza ubu we na wayiri Kigali Jazz Junction. Kamaze nshimira umuntu bita Remy Rubega, ni umwe mu baorganiza abafite event itagi failing. Ikindi cya kabiri itekereza ku muziki nyarwanda. Ubona Kigali Jazz Junction ni igitaramo kiri international, ariko iteka ryose hazamo umuhanzi umwe cyangwa babiri b'abanyarwanda. So bivuga ko RG Concert na Kigali Jazz Junction bafite uruhare runini guteza imbere umuziki nyarwanda, kuko bafata abahanzi bacu bakabahuza n'abanyamahanga. Ni ibintu byiza rero twebwe ku ruhande rwacu tugomba kwishimira, kandi tunashimira buri wese ubigiramo uruhare. Wairi umwe mu bahanzi bakomoka muri Kenya bazaririmba muri iki gitaramo avuga ko yiteguye gushimisha abanyarwanda ndetse anabashishikariza kuza ari benshi ubundi akabaririmbira kakahava. Ndabikunze nishimiye kugaruka i Kigali. Hambere nigeze kugera i Kigali ndetse makora n'ibitaramo bitandukanye. Ndi kumwe na mugenzi wanjye Azizi, twakoze igitaramo cy'akataraboneka icyo gihe. Ndumva twarakoze ibitaramo bigera kuri 2. Ubu ngarutse i Kigali mu gitaramo cya Jazz Junction. Byari urugendo rurerure kuva mu muziki w'uhambere twinjira mu muziki w'ubu ugezweho. Usaba imbaraga nyinshi, ugusaba kwisanisha nawo. Ubu hari indirimbo ndi gukora muri studio, ariko sinayivuga, izaza ibatungura. Mwese muzaze mu iki gitaramo muri benshi. Ubu ndi gukora indirimbo muri studio, ariko sinayivuga. Some of the old in the club, everybody just push up ya and they oh. This is an uprising, yeah, this is an uprising. Cinema Kosa Webwana. Wolepa hits, Wolepa vibes, come through Kigali Jazz Junction. We'll see you there on Friday. Bless up, Lion said that. Yes. Boom. Akisere Mutesi ukuriye itumanaho ndetse n'ibirori muri iyi RG avuga ko Kigali Jazz Junction bajya kuyitangiza
bari bagamije guteza imbere umuziki nyarwanda ndetse no guhuza abahanzi bo mu Rwanda n'abo hanze kugira ngo yabanahurira mu ndirimbo imwe bizwi nka featuring mu buryo bworoshye. Icyambere ni uko tubugishije ukuri Kigali Jazz Junction iri mu mashows ya mbere yazanye live performances. Tumenyereye ibintu by'uko nyine abantu murabizi semi live cyangwa se na playback, ariko Kigali Jazz Junction umwihariko ni uko wateje imbere live performances, bivuze ngo ni ubuhanga bw'umuziki. Hanyuma ikindi, Kigali Jazz Junction yagiye izana abahanzi, ntekereza ko abantu batatishiza ko bashobora kubona. Dushizemo nyakwigendera Oliver Mtukuzi, dushizemo abahanzi benshi cyane twagiye tuzana u Rwanda twigeze dutekereza ko dushobora kubona. So tumaze ikindi ni ukugira ngo abo bahanzi noneho tunabahuze n'abahanzi b'Abanyarwanda, ntabwo ari ukubahuza ngo bakorane indirimbo, ariko kuba baperforminga on the same stage. Kuko umuhanzi iyo agiye kuri stage n'umuhanzi uri international, that adds value, bikongera agaciro. Iki gitaramo kizaba tariki ya 31 z'ukwa gatatu, ubwo birumvikana ko ari ku munsi w'ejo kuwa gatanu, kikazatangira saa 12 z'umugoroba kikabera muri Camp Kigali, aho cyatewe inkunga na Iwatch Plus 250, B Plus TV ndetse n'abandi bafatanyabikorwa batandukanye. Ngendi Jehami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.